Turayiba tu chéri, turayiba. Banza ufate uwo agahiye, ko ntabwo nakaguhaga. Chéri, hano n'ubu. Akagahiye se, akira. Chéri, dore n'ubundi hariya. Hey, dore nu Bari kunyibira imyambi, muhagarare mwiba imyambi hanze mwabicucu mwe. Kumva kenshi. Cyumva uburyo burimo umunyu. Mba kuvugishwa kubera imyembe. Mu myembe habamo umunyu, harimo agasukari. Uretse manze nongera. Ibyibano biraryoha. Ubundi rero kankwereke, ibibazo niyo byangana ute, turi kumwe undutira ako wapi, ntabwo ndutira umwembe. Urabindutira, ariko umwembe wapi, ku mwembe ho. Ni we wanjye. Abasabajura, abasabajura. Shabanza udaheruka kurya imyembe shu. Ntabwo sinzara nari mfite, ariko nako iyo turi kumwe mba amazi. Aka ni akadeseri mfumba. Abajura b'ibijyanye. Mukoze muko aya masaha uvuye? Ese burije? Butira kuva mu gitondo wiriwe hehe? Hano ni mu rwawe ku buryo winjiramo uko wiboneye? Njye ariko ndabona hakiri kare. Uri umugabo mu rugo. Gusa ubu. Uvuye he mbere na mbere? Banza ubimbwire, Mana yanjye, banza umbwire ahantu uvuye muri iki gitondo. Ariko njye isaha zitaranagera no gutaha, nje kare. Uje kare, niko uri kubyumva? Uje kare. Ese ko mba nabikajije ibintu? Uje kare nyine, uvuye he? Nibyo ndi kwibaza. Ariko mbere. Umaze kwigira agashinzi ugakabya. Ko nta n'iby'ubushinzi. Ni uko usigaye namfungana umutwe mu rugo rwanjye. Ntabwo. Ari njye nawe, ninde wabyaye undi? Ari njye nawe, ninde wabyaye undi? Umwe muri twe. Mana yanjye, uransaza n'ibitambaro ndabihambura. Mbere ko mba nabikajije Nyine ibintu. uvuye he? Nibyo nshaka kumenya, uvuye he? Hariya. Umva agasuzuguro kawe, umvira aha. Ndagiye. Umvire hano ku buryo utazongera kumenyera wa cyana we. Icyana kitumva.